Aya basi, ni ku gasobanuyefilms.com. Nkwibutsa ko zino filime ariho zisanga honyine, nta handi wazisanga, wishyuye 7 byonyine ku kwezi. Barakwereka hari kera, badusubije inyuma gato. 그건데 나 왜 이래야 되는 걸까? Kubera iki ndano ku munsi wanjye wa mbere w'ikiruhuko? 출근하시는데 어 배우면 Kubera ko uje guherekeza chéri wawe asoje akazi. 나 학교 끝나고도 데리러 오라는 거죠? 당연. Ubu akazi mfite ni ukujya nza guherekeza chéri wanjye asoje akazi ku ishuri. Yego, uba ugomba kundinda ariko. 그죠? 지금 지켜드리고 있. Yego, ndakurinda, siyo mpamvu se turi kumwe. 너무 지켜드리. Ariko nsigaye nkurinda ngakabya. Tujye kwa nyogokuru wawe. 저 자식들. Barakwereka uyu mugore we yari umwarimu, inspector, ni inspector mu myaka yo hambere. Abana b'iyi minsi bateye ubwoba. 그렇다고 그냥 가만둬? Bamaze niba bateye ubwoba. 하면 세상 망하고. Abantu bakuru baramutse batinya abana bato, isi yaba igiye kurimbuka. Barakwereka umugore we yari mwarimu, yanga abanyeshuri bigize nabi, umugore wa inspector. 네. Umva ariko nkubaza, biriya byana 지켜줄 거지? ninjya guhangana nabyo urandinda? 예, 제가 지켜. Yego madanda, kurinda. 가서 지랄하고 오세요. Genda ubateshe umutwe uko ushaka. Umugabo yari umusirikare, umugore ari umwarimu, inspector. Burya yahoze afite umugore w'umwarimu 얘들아. ndetse utaremeraga abana ko bigira nabi. Muzimye amatabi yanyu vuba, muzimye amatabi, mumubwire amashuri yanyu n'amazina yanyu aho mwiga. 선생님은 용기 있는 교사였습니다. Choi Gayuni yari umwarimu mwiza. 수시로 학교 동급생들의 금품갈취와 폭력을 일삼는 Ahura n'umunyeshuri utesha umutwe, umunyagitugu, uhohotera abandi banyeshuri yigana nabo. 동급생뿐 아니라 교사들에게도 두려움이 Uwitwa Choru yateshaga umutwe abana bigana, akanatinywa n'abarimu. 저질러서는 안 될 끔찍한 일을 벌이고 말았습니다. Ibintu yakoze ntabwo yakabaye yabikoreye umwarimu we. Kumbe hari umunyeshuri wari warigize nabi, yagize gutya ajomba icyuma umugore wandi, umugore wa inspector, wa mugabo twabonye uri kugenda asubiza abanyeshuri ku murongo hirya no hino mu bigo. Umugore we yari umwarimu, burya yaje kwicwa n'umunyeshuri. 마지막으로 할 얘기가 있습니까? Ushinjwa, hari icyo ushaka kurenzaho? Dore nguyu uregwa, jugunya icyuma. Burya umugore wa inspector yishwe n'umunyeshuri. 최가연 선생님을 사랑해서 Nari ndi mu rukundo na madamu Choi, namukundaga. Ikinyeshuri kigiciye madamu, none ngo cyanamukundaga. Umugabo yarababaye, ni inspector, yari ari mu rukiko uwo munsi. 재판부는 피의자가 미성년자인 점 그리고 피해자의 Urishinjwa kubera yagiye agira ibibazo mu muryango yakuriyemo, 장기 4년형을 선고합니다. akatiwe imyaka 2 ishobora kugera kuri 4 ariko itarenga. Umugabo yarababaye. Ikinyeshuri, kuko ngo ari gitonya, bagikatiye imyaka 2 ngo cyishe umugore we. Ibibazo, umuntu kuza akica umugore wawe, urukiko rukamukatira imyaka 2 ngo ni uko uwo muntu ari umwana, ariga yiga segonderi. Uriya nta mwana uba umurimo. Umugabo yazanye imodoka mugonge, yazanye imodoka mugonge yihanire. Ni inspector icyo gihe, uwahise amwitambika, hari icyamukubise agiye kugonga umwana, yeah. Ibi ni ibyabaye. Inspector burya umugore we yishwe n'umunyeshuri. Hey. Niyo mpamvu n'umugabo aba yifuza gushyira abana ku murongo, babe bari ku murongo. Umugore yaramubwiye ati washa aramukurura. Minisitiri w'uburezi icyo gihe yari ahari. 금방 끝난다. Ntabwo ndi butinde, reka mwice. Yashatse kwica icyana, icyana cyari cyishe umugore, niwe yashatse kucyica. Yahagaritswe n'uyu mugabo twabonye usigaye ari minisitiri w'uburezi wa Mineduc. 우리가 돌아와. Kumwica ntabwo byagarura umwana, amakosa si ayawe. 후회도 말고 Ubu nta kwicuza ufite. 반성도 하지 마. Nta nubwo ugomba kwicuza. 거 말고 옳은 방법을 찾아. Dushake inzira nyayo kandi apana inzira yoroshye. 애들 무서워하면 세상 망할 거라고 했던 가윤에게 Uwapfuye Gayuni yajyaga avuga ngo isi aho abantu bakuru batinya abana, iyo si yaba igiye kurangira. Siko umugore wawe yavugaga? Dushake iyo nzira aho abantu bakuru batazongera gutinya abanyeshuri cyangwa se abana. 내가 교육부 장관이 될 거야. Vuba bidatinze leta igiye kungirira icyizere, bangire minisitiri w'uburezi. 그래서 교권 보호국을 만들 거야. Nzashinga icyitwa ERPB nimara kuba minisitiri w'uburezi. 이게 Iyo ERPB 가윤을 위해 내가 택한 방법이다. niyo nzira nahisemo yo guhesha icyubahiro Gayuni wapfuye, uriya mugore wari wapfuye. Nyagasani, mu rwego rwo kumwubahisha, ni ikigo bashinze kugira ngo bashyire abana ku murongo, batazongera kwigira nabi ku barimu, aho abana bashobora kuba bagira gutyo bakica abarimu, bakatuka abarimu, bari abarimu bagatinya abana. Ibyo bintu ngo isi bigiye kurangira buriya umwana atinywe n'umuntu mukuru. 집에 찾아와. Nicyo kintu bicaye baremeza, we n'uyu mugabo minisitiri w'uburezi. Yaramubwiye ati nimba minisitiri w'uburezi, nzashinga RPB mu rwego rwo kugira ngo abana tubashyire ku murongo n'ibigo bigamo, mu rwego rwo guhesha agaciro umugore wawe wishwe n'umunyeshuri. Niyo mpamvu bashinze RPB. Dore umunsi wa none RPB yarashinzwe, bakise gute? Teach you a lesson. Bimeze bite? Haje kuri no. 안녕하십니까. Yeah. 안녕하십니까. Rebe yaje mu kazi, turi minisitiri w'uburezi. Kwinjira no bamuhereza ibyo asinya, bamuhereza amazi. Uyu ni minisitiri. Hey. Hey, birukanka asinya n'ahandi agakote bakamumanikira. 다음 학교 어디야? Ishuri dukurikizaho ni irihe? 네, 선생님이 여학생을 성추행한 사건입니다. 사건 이후에 선생님은 퇴직 Ishuri tugiye kujyamo ni ishuri aho bivugwa ko harimo umugabo wahohoteye umunyeshuri, umugabo w'umwarimu ngo yahohoteye umunyeshuri. Ba bagabo ujya wumva ngo bahohotera abana. Uwo mugabo amaze gufata ku ngufu umunyeshuri yigishaga yahise yica. 연락 잠깐 아니야? Gusa ikirego ntabwo cyarangiye. 증언만 있었습니다. Bagendeye ku magambo bahawe n'umunyeshuri. Umunyeshuri yaravuze ngo umwarimu yamfashe ku ngufu, bihita bituma umwarimu yiyahura. 여론제 Urukiko ruhita ruvuga ngo ubwo nibyo, batabanje no gukora iperereza. Niko bigenda, umunyeshuri apfa kuvayo akavuga ngo uriya mugabo yamfashe ku ngufu, tayari ibyo biba birangiye, nta perereza rihambaye rindi rikomeye rikorwa. 자, 준비됐지? 네. Abaturage babona gute? SNS로 퍼졌습니다. 인플루언서들이 태그를 하기 시작하면서 이게 급속도로 막 일파만 Ubundi uburyo byagenze, umwana w'umukobwa yagiye ku mbuga nkoranyambaga aravuga ngo yafashwe ku ngufu n'umwarimu we. Aba influencer bose n'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga batangira kuvuga ngo hari ikigabo cyigisha ngo cyafashe umwana ku ngufu cyigishaga, batangira gusebya umugabo bavuga ngo yafashe ku ngufu umunyeshuri yigishaga, bihita bituma umugabo yiyahura. 그 SNS 태그 하나가 요즘 Bivuze ngo umwe influencer umwe ku mbuga nkoranyambaga ashobora kuvuga ijambo bigahita bituma abaturage bose bagendera kuri icyo kintu yavuze. Mbega abantu bose, nimba umuntu aje ku mbuga nkoranyambaga akavuga ngo, ni urugero, Jean Marie Mikorojeni yafashe umunyeshuri ku ngufu yigishaga, umwe influencer ngo umwe apfa kuba bivuze ngo n'abandi babigenderaho, n'abaturage bose bakavuga ngo ubwo uwo mwarimu afata ku ngufu, nta perereza ryakozwe, nta kindi cyakurikijwe. 그 인터넷 기사 댓글처럼 Nuko bigenda kuri interineti. 하라 해도 소용없다는 거잖아. 그 정도는 나도 알아. 예, 맞습니다. Ibyo ndabyumva, ibyo ndabyumva. 또 좌표 찍기. 그래서 2차 영상도 제작되면서 학교로 항의가 많이 들어갔던 것 같습니다. 요즘 그 선생님들도 가장 두려워하는 게 Ubu abarimu muri iyi minsi basigaye batinya ibintu umunyeshuri ashobora kubavugaho ku mbuga nkoranyambaga. 예, 한 Yego. 했습니다. Ngira ngo ujye ubona nk'ibyana by'abanyeshuri byigishije kuri Twitter ngo hano ngo mu kigo cyacu ngo bimeze uku, bishaka gukanga abarimu n'abayobozi b'ibigo ngo baradukubita, ngo bagira gutya. Kariya akaba ari akantu k'iterabwoba abana baba barize nyine bashaka gukanga. Umwana aba akwiye kunyuzwaho inkoni. Reba hano. 팔로워가 60만이나 됩니다. Uyu munyeshuri bivugwa ko ngo yafashwe ku ngufu ni umunyeshuri usanzwe afollowingwa n'abantu bagera ku 600,000, ni umusitari ku mbuga nkoranyambaga. 한일이 SNS를 Ni umwana wiga muri segonderi ufite abafollowers benshi bagera ku 600,000. Uwo mwana aragiye aravuga ngo umwarimu yamfashe ku ngufu, umwarimu ahita yiyahura. 보는 사람 60만 명이나 Uyu mwana abantu 600,000 baramureba. Rebe. 여러분 hi 예리예요. Bimeze bite? Banyita Yeri, ni umwana w'umunyeshuri ngo wafashwe ku ngufu. 너무 이쁘죠? Ishuri ryanjye rata murabona atari ryiza? Ni umwana w'umwinfluencer. 학교를 보면 더 이쁜 거예요. Kuri iri shuri harasa neza. 너무너무 좋고 Iri shuri iyo ndije mba ndi muri mood nziza, namwe niko mumeze. Ni umwana uba uri live kuri za TikTok kuri biki. 제 베프 소영이에요. 안녕하세요. Uyu ni inshuti yanjye magara. 소영이도 Umwana yiga rwose, ni umusitari, aba ari live kuri za TikTok. 수영으로 검색하시면 돼요. Umva, nanjye banyita Suyu, ngo mumfollowinge. 그쵸. 소영이 진짜 이쁘죠? 야, Suyu ngo murabona atari mwiza? 넥스트 보이즈 Urebe. 아니야? Umwana hano ku ishuri 했는데? we umuhanzi aramfollowinze, murebe. 저 보고 있으면 댓글 좀 달아요. Nimba uri kureba kino ino live yacu. 했거든. Umva, ishuri ryatangiye, mwarimu avayo. 휴대폰 하면 어떡하나? Sinakubwiye ko nta gukoresha telefone no kujya ama live 우리 애 turi mu ishuri? 해야 돼요. 공부 Umva, abafana ba Yeri mwihangana, agiye kwiga. Mwarimu akupa live, va live twige, nubwo uri umusitari banze twiga. 말이에요. Umva, Yeri yari ari gukora live streaming, gute wamukura kuri live? 4시간 Iri shuri ni iryanjye, ndi mwarimu. 이거 집어넣고. Ayo bwana buriyemera bw'umusitari, njye narindi live, ndi umusitari, gute unyambura telefone? Banza wige, uwo ni mwarimu. 수학책 펴고. Ye kuba uri umusitari ibyo mwarimu ntabwo bimureba, mwarimu arakumenyereye. Akana k'agakobwa kano ngo nibwo kafashwe ku ngufu, akana karabaye, mwarimu agakwiye live kandi ari agahitinze, bari bari kugaha utuntu ngo tw'utugift. 스타 보셨어요? 예리 SN스타요? 아니요 왜요? Yaje reba ibintu wakoreye umwana. 분위기가 Uyu mugore bamweretse video. 이거 소영이가 머리에 껌 붙었다고. Uyu mugore w'umwarimu bamuzaniye video bamubwira ati uriya munyeshuri bita Yeri, dore video yashyize hanze uri kumukata imisatsi, uri kumutema imisatsi. Uyu aravuga ati ntabwo namutemye imisatsi, ati uriya mwana w'umunyeshuri yaje kare kumbwira ngo nimukure shikarete mu mutwe yari yamufashe mu misatsi, mfata imakasi rwose mukura shikarete yari yamufashe mu misatsi, ntabwo nigeze mutema imisatsi. 잘라준 거예요? Niwe wabinsabye. 분위기 나게 편집하고 Iyi video rero bayeditinze babigaragaza nk'aho uri umwarimu mubi ufata imikasi ukogosha abanyeshuri imisatsi. Bano banyeshuri kumva ubugome bwabo. 대학 동기들이랑 술을 마셨는데 남자 헌팅하는 것처럼 찍어서 올리고 신상 공개돼서 휴지 꺼내고 난리도 아니었잖아요. Umva, uriya mwana w'umukobwa ari n'ukuntu asangira n'abantu, yamara gusangira nabo basekaga akagenda akabyeditinga akabigaragaza nk'abo bantu bari bari kumuhohotera. 앙심 품고 그랬을걸요. 그거 Wabona ari uko wamwambuye telefone ya live akaba ari kwihorera. 우리한테 얘기할게요. Umva, uriya mwana ndaza kumukuvugishiriza, 제가 얘기하는 게 낫죠. cyane ko ari njyewe umwigisha kuri diswari, ndaza kumukuvugishiriza. 선생님은 오해라고 하시더라. 전 그냥 보이는 대로 찍어 올린 건데. Njyewe video narayafashe nyaporodinga uko yari imeze. 그래서 다시 올려놓자. Umva, iyi video ngero yaporodinga irimo amajwi yawe ya nyayo uri gusaba umwarimu ko agukuriramo shikarete mu musatsi, apana kumusebya nk'aho ari umwarimu utema imisatsi y'abana. 오해가 풀리지. Biraza gutuma uriya mwarimu abantu batamubona nabi. 소리를 없앴다. Urakeka se njyewe iriya video nakuyemo audio ya nyayo ibigaragaza amajwi nyine ibyo baganiraga? 우연히 본 게 있어서 그래. Hari ikintu nabonye kare. 소리 없애고. Kumva, uyu mwarimu yari yababonye, uyu mwana ubwo yeditingaga agavideo bakayikata bari kumukura shikarete mu musatsi, uyu mwarimu yababonye. Umva, inyuma dushyiremo imiziki kugira bigaragare ko rwose bari bari kumuhotera, uriya mwarimu yari ari kunkata imisatsi amuhohotera, tumwangisha abantu. 왜 그렇게 선생님들한테 부정적인지 모르겠다. Kuki abarimu bawe bafata nabi wa mwana we? 였잖아. Kera ntabwo ari uko wari umeze, ntabwo wasebyaga abarimu. 뭐 봤어. 공부도 잘했고. Ufite amanota meza, wagiye utangirira, Ne. wari ubanye n'abarimu bawe neza, wahindutse ute? Akana karamuseka, ni agasitari kiga muri segonderi. 고민해 볼게요. Ndabitekerezaho iby'iyo video nimba nayikuraho. Ni umwana yita vuba, n'akana k'agakobwa kiga mu kigo cy'abakobwa, hahandi abakobwa baba biga bonyine muri bya bigo. Umwana yaje hano yarakaye, njye mwarimu aranyambura. Umwana avuye kuhatwa ibibazo n'umwarimu ese yiyambura imyenda afungura n'ibipesu. Ni umwarimu w'umugabo warushe kumubwira ati: "Wa mwana we, kuki upostinga amavideo y'abandi barimu? Genda uyasibe, abarimu mujye mubana neza." Umwana yavuye guhura n'uwo mugabo ahita yikuramo imyenda n'ibipesu arabifungura. Mbagira ngo hano murebe filime. Arangije ahita aza live. Uyu mwana ni umusitari, ari na verifiye ku mbuga ze nkoranyambaga. Aza gutangira kuvuga: "Umwarimu unyigisha kuri udiswari ku ishuri yamuhoteye, yamfashe ku ngufu." Umwana ararira. None umwana w'umusitari nk'uyu nguyu ubona akurikirwa, umwana yaje kurira: "Ubu se koko nkora iki? Umwarimu unyigisha amfashe ku ngufu." Umwarimu yarumiwe kuba yagiye guca umwana akamubwira ati: "Wa mwana we, ibyo ukora si byo, si ukabeshyera abarimu." Umwana yahise abeshyera ahubwo uwo mwarimu, avuga ko uwo mwarimu yamufashe ku ngufu. Nyagasani, umugabo yarikanze, agiye kubona abona abantu bari kumutuka: "Uwo mwarimu ni inyamaswa, uwo mwarimu hohotera umwana, icyo kinyendaro bakice, iyo nyamaswa ikwiye gupfa, bamwirukane, bamufunge, RIB bijyemo yo muri Koreya." Nyagasani, imbuga nkoranyambaga, amatelefone arasona: "Umwarimu ufata ku ngufu umwana." Umwana w'umukobwa apfa kuba ahagurutse gusa, niyo mwaba mwarahuye rimwe cyangwa nta hantu mwahuriye, akajya ku karubanda akavuga ngo uyu muntu yamfashe ku ngufu, ibindi byose ubisobanura urimo, ndetse ukazanatindamo na nyuma y'imyaka 5 baraza bagasanga ukirimo, bakazanasanga urarengana, kandi uwo mwana w'umukobwa ntagire icyaba, ntagire icyo abazwa. Hey, urabe nyagasani, telefone zarasonnye. None se umwarimu ufata ku ngufu yigisha mu kigo cyanyu niwe mwarimu wigisha kuri diswariyeri? Hari uwaje wenda umwe influencer nanjye, wa mugabo ufata ku ngufu muguyeho dore nguyu. Baba influencer nabo bahubagurika, bamwe babungana udutelefone ahantu hose babonye inkuru ngo dore wa mwarimu ufata ku ngufu. Ntabwo urukiko rurabyemeza, nta perereza ryakozwe, babandi gusa nyine bo ku mbuga nkoranyambaga ngo dore wa mwarimu ufata ku ngufu, uyu niwe ufashe ku ngufu wa influencer wacu Haneri Haeri. Nyagasani, umugabo yatangiye guseba: "Nanjye barashaka kumfata ku ngufu, muhamagare polisi, ndi live bamubone." Nyagasani, madamu atangira kumuhamagara hari, madamu atangira guhamagara kubaza ati: "Chéri, wafashe ku ngufu umwana?" Nyagasani, urengana. 무슨 얘기야? Umugore yaramwandikiye ati: "Mugabo wa, n'ibiki biri kukuvugwaho? Ese koko ni ukuri?" 나 여보. Itaba telefone hani. Umugore ntabwo ari kubyumva. Umugabo yarebye ifoto ye n'umugore we n'abana. Ibaze kuba ufite nawe abana b'abakobwa, bakabyuka babona ku mbuga nkoranyambaga ahantu hose bivuga ngo wafashe ku ngufu. 모르는 사람들이 자꾸 찾아와. Umva chéri, abantu ntazi bari kuza mu rugo bavuga batera amabuye, babaza ngo uri hehe. Abantu ku mbuga nkoranyambaga bari kwandika ngo abakobwa b'uwo mugabo bafashe ku ngufu nabo bazafatwe ku ngufu, yumva uko bimera, babe babafashe ku ngufu. Nyagasani, abo ku mbuga nkoranyambaga nabo barahubagurika, buri umwe ahita aza akabivuga uko atekereza, nta perereza ryakozwe. Nyagasani, umva, ibyana by'uwo mugabo namenya ahantu byiga ufata ku ngufu, abo bana be natwe tuzabafate ku ngufu. Nyagasani, nibyo ari kubona ku mbuga nkoranyambaga. Umugabo byaramurenze. Umwana w'umukobwa apfa kuba avuyeho gusa akavuga ngo uriya mugabo yampohoteye, ibyo biba bibaye, ibyo biba bibaye. Dore imodoka y'umugabo ukuntu bayigize, bayanditseho, bayiteye ibirange, bari kumutuka n'ibitutsi byanditse ku modoka ye. Umugabo aho gutaha yaraje arara mu modoka mu kigo, yabuze ataha arara mu modoka y'ikigo. Wataha hehe? Turi mu gitondo, mu gitondo, mu gitondo cya kare umugabo yahise yiyahura. Umugabo yariyahuye. Barakwereka influencer no ku kiriyo baje gushinyagura wa mugabo afataga ku ngufu yaje kwiyahura kuko byamenyekanye. Hano amakuru turabagezaho 5 kuri 5, baba influencer paturore. Gasani, dore ku kiriyo cy'umugabo, umugabo yariyahuye. Wa mwarimu agiramo ubwo, uyu ni wa mwarimu ubundi byatangiye. Uyu ni mwarimu watse telefone umwana, bituma umwarimu w'umugabo ajya kumuvuganira. Uyu mwarimu yaje hano, uyu mwarimu yaje hano. Dore umwana wabiteye n'uyu yeri. 너, Wowe, 너 지금이라도 영상 새로 올려. Postinga videwo nshyashya ivuguruza uriya mugabo uvuga ko ari umuntu mwiza. Mr ko ntabwo yagufata ku ngufu. 그럴 애란 건가요? Urashaka kuvuga se ko ndi umuntu 추행당했다고 거짓말. ubeshya, ushobora kubeshya ko nafashwe ku ngufu, nafashwe ku ngufu kugira ngo mbabaze mwarimu? Niko ushaka kuvuga umugore nkanjye mugenzi wawe? 이 Uriya mwarimu Mr ko, umwana aranarira. 만지시고 Yarankorakoye nyagasani. 시고 제 Afata amaboko ye ayashyira akora ku majipo. 다 없었던 것처럼 하라는 None nagombaga guceceka simvuga ukuri ko nahohotewe? Nico muri kutugiramo inama, tujye duhohoterwa duceceke? Aranarira ariya marira yabo no. 여러분 Bo muri kure kumbe yararira yivu, yararira yivu, uyarebye abona yararira yivu. Ibaze nk'umwarimu, umwana agufashe video ari kurira, arira yivu, ari kuvuga ngo mwari ngo bajye baduhohotera duceceke, niyo nama uri kutugira hariya? Nawe nka mwarimu, abantu baba bakubonye, abana barafatwa ku ngufu, ukababwira ngo bajye baceceka, umwana ari no kurira. 못할 것 같아요. Umunsi ndaza gukomeza streaming. Nyagasani, yarumiwe. 라고 방송 더 이상 못할 것 Sinzi ko nabasha gukomeza, imbaraga ziri gucika. 그것만으로도 지금 학교가 많이 곤란하거든. Ibyabaye kuri uriya mugabo byashyize ishuri ryacu mu bibazo. 정리 좀 안 되겠니? Ariko ikibazo ufitanye na mwarimu Jungu ugikemure. 만 도와주면 Dufashe ishuri ryacu ririkomeze kuvugwa nabi. 지원해줄게. Iri shuri tuzajya tuguha ubufasha bwose ukeneye. Barabizi abayobozi rigaba bazi abanyeshuri babo. Abayobozi baje kubwira umwana ati ishuri ryacu kubera ukomeje gukora ama live uvuga ngo umwarimu yaraguhohoteye nubwo yapfuye, ati ibyo ngibyo ntabwo ari sawa, dufashe ikibazo ufitanye n'uriya mwarimu. Wa mwarimu w'umugore uriya nyine waje kumubwira ati ibyo bintu byo kubeshya bireke, aturiya mubabarire kuko uyu mwana nawe ashobora kumugezayo, uyu mwana ni umwana mubi. Baramubwira ati uriya mwarimu kazi we mubabarire, ikigo kizajya kiguha ubufasha bwose ukeneye, ujye ukora ibyo ushaka mu kigo. Bameze nk'aho ikigo bagishyize mu biganza by'umwana. 네, 한번 정리해. Sinzi ko bishoboka, ariko uriya mugore wenda aza kugerageza amufashe noneho. 저 부탁 하나만 Nanjye ngira aga favor mbasaba se kugira ngo uriya mwarimukazi nawe ntamugezayo, nawe ntamugezayo. Aga favor yasabye ni akahe? Umwana ari favor yasabye. Wa mugore yaje hano mu ishuri afite ubwoba, abarimu batangiye gutinya. Umwana w'umunyeshuri wigisha ashobora kugushyirishamo akakugeza ahantu udatekereza. 조 선생님을 대신해 3학년 4반 담임 맡은 Guhera uyu munsi ngiye kujya bari njye ubigisha cours du soir. Yaje hano barikanga. 출석 볼게요. Reka mpamagare amazina y'abari hano. 강다 Aza guhamagara amazina y'abanyeshuri. Umugore nawe afite ubwoba. Abanyeshuri babangamira mugenzi wawe kugeza ubwo yishe nawe bakwicisha. 뭐야? 쌤 진짜 무섭다. 저쌤 문학이랑 Batangiye kuganira muri groupe, yahisemo kukwigisha cours du soir se kugira ngo ajye gutesha umutwe. 아, 우리 반 망. Ishuri ryacu rirangiriyeho. 다 연기였네. Urebe. 대박. 반 바꾸면 안 되나? 아, 왜 하필 Duhindure ishuri, ubuse niwe ugiye kujya utwigisha amasaha yose? Urebe. 박수지, Ibi ni ibyabaye. 박지혜, Umwana ari hano ni umu influencer. Umwana yanditse message, ari we yandikiye. 쌤 덕분에 Wakoze. 50만 찍었어요. Kubera weho abamfollowinga buzuje 500,000. Uriya mwana niko akora. Yabwiye n'umugore ati wakoze, kubera weho abamfollowinga biyongereye. Umwana kuva yabeshyira umwarimu w'umugabo ngo bamfashe ku ngufu bamote, nubwo umwarimu yapfuye yahise yiyahura, ariko abafollowinga uno mwana babaye benshi. Si yagiye ku mbuga se agatwika akavuga ko yahohotewe, abamufollowinga bahita baba benshi. Uyu mwana yandikiye umugore ati wakoze, abamfollowinga biyongereye, ngejeje ku 500,000. Baba ari abantu benshi bagufollowinga. Njyewe bari mu mamiliyoni, mujya ubwo mumbamamarize, dore ibiciro narabigabanyije. 보시다시피 되게 유명한 인플루언서 Uriya mwana nk'uko mubibona rero ni umu influencer uzwi cyane. 끌어지지 않을 Ese ibi nitubijyamo twe ntabwo biri buze kuduteza ibibazo ku mbuga nkoranyambaga? 모든 Ntugire ikibazo. 장관님께서 다치기로 하셨으니까. Minisitiri w'uburezi yiteguye kwirengera ingaruka z'ibintu byose. 자식. 해! 해야지! Oya, tubikore, tubikore. 600만원도 해야지! Uriya mwana y'abafollowingwa na 6 miliyoni y'abafollowingwa n'600,000, tugomba kumugezayo. 그게 Deputy Bong, itegure. 역할은 뭔가요? 뭘 물어봐? Akazi nibukore ni akahe? 당연히 여고생으로 잘 Ugiye kugenda nka maneke neka uriya mukobwa. 진짜 Koko si bagiye kujya kuneka uriya mukobwa, bahise bamwohereza yambaye imyenda y'abakobwa kandi ari umugabo. Ni Bongo. 아, 뭘 그렇게 진지하게 상상을 해? We. Baramuseka. 제가 여장을 하는 겁니다. Mbese mugiye kunyambika nk'umukobwa njye kwiga mu kigo cy'abakobwa? Ibyo wibitekereza. 공상고는 후방 지원하고 나 감독은 또 바로 현장 퇴배. 아 이번엔 제가 직접 안 합니다. Wowe uraza kumufasha, inspector nayinjireyo. 너밖에 없는데. 새로 뽑았습니다. Hari undi muntu nahaye akazi muri buze kumfasha mu kazi. Ninde yahaye akazi? 권에 아주 딱 맞는 Uwo muntu nahaye akazi ni umukobwa, araza kudufasha kugira ngo kino kigo cy'abakobwa tucyinjiremo, mbega abanyeshuri bashyire ku murongo. Urumva umugabo kujya mu kigo cy'abakobwa gusa, abana kugira ngo uzabashyire ku murongo byagorana. 미리 그렸어요. Ese biba ngombwa ko ngashakira akazi umukobwa uzabafasha muri rino perereza bajemo rigaragaza ko uriya mwarimu yabeshyewe. 교생 실습 오신 임하님 선생님. Uyu ni imunarim. Abana bari gusakuza, abana bibwire bibwire. 안녕하세요. Muraho muraho. 입니다. Banyita imuhani rimu, nigisha imibare. 는 여러분이 하 Imyitwarire yanjye ahanini iterwa n'ukuntu namwe mwitwaye. 악마도 될 수. Nshobora kuba sekibi cyangwa nkaba marayika bitewe n'uburyo mwanyitwayeho. Nta n'ushaka kumwumva. 출석 부를게요. Reka hamagara amazina y'abaje kwiga. 김예리. Ntawe uba ubitayeho. 언니는 보통 안 닮은 Urebe abana bibereye mu byabo. 가끔 여러분 이번에 수련여고에서 교복 모델 뽑는데요. 저희 학교 교복 hari uburira y'ivu, hari urira y'ivu avugana n'abafana be. 비대칭이에요. 제가 맨날 이렇게 왼쪽으로만 찍어서 그렇지. Reka mbere ku ruhande rwanjye rw'ibumoso. Umwarimu aramureba, ni umwarimu mushya wigisha imibare. Uyu aramwongorera shyushyushyu. 쌤! Mada mada. 교생쌤! 네, 무슨 일입니까? Ni ibiki? 쌤 남친 있어요? Ugira chéri ra? Tangira guserereza umwarimu. Yego ko mana yanjye, ni umwarimu mushya ngo w'imibare. Oya, nta chéri ngira. 쌤 진짜 예쁜데. Kubera iki udafite chéri se kandi uri mwiza? 완전 잘 됐어요. Cyangwa isura yawe barayibaze wari ushaje, ariko isura yawe irasa neza. 잘 됐는지 볼게. before도 보여주시. Watweretse ifoto yawe ya kera bataragubaga mu isura ukisa nk'umukecuru tukareba. Wenda natwereka ifoto ya mbere bataramubaga ngo yongere ubwiza ntabwo yagiraga. Bari kumuserereza n'abana. Umugore avuye ngo ni umugore wigisha imibare, ava yasatira bari kumubaza natwereka ifoto ku bitanu we. 성형했습니다. Nibyo koko naribagishije ku bwiza, ariko ahanini ntabwo nabagishije isura, nabagishije amabere kubera ko nkunda gutera ibipfunsi. Nagira ngo ngire amabere mato atazajya ahagarika 반에 ibipfunsi byanjye. 딱히 축소가 필요한 학생은 없어. Ariko bisa nkaho muri iri shuri ryanyu mwe nta muntu ukeneye kwibagisha. 저럽니다. Hari ikindi kibazo ushaka kumbaza? Uyu ni umusazi none bazanye. 수업 다시 시작할게요. 수업 시작하기 전에 휴대폰 Reka twige. Mbere yuko twiga, 해야 할 것 같습니다. buri munyeshuri wese name telefone ye. Turashize, mwese mume telefone zanyu. Umwarimu uje none atangiye kwaka abana telefone. Mu bintu bya mbere byatumye uriya mwarimu bamugezeyo bakavuga ngo yakase imisatsi y'umwana nuko yari yatse icyamamare telefone. None uje baravuga ngo buri munyeshuri wese name telefone ye. Ntabwo bibaho muri iki kigo. Bisobanuye iki? 아, 유행어예요? 아, 저 유행어 잘 모르는 거 아시잖아요. 그래서 릴스도 안. 한예리 학생 Haniyeri, 폰 제출한 mpereza telefone yawe nonaha. Ahereye ku mwana utakinishwa. 방송 Umva, ndi live, ndi live muri kano kanya. 중이어서 못 들으셨나 보다. 이거 Menya hari utarumvishe ko n'umuyobozi w'ikigo directeur yampaye uburenganzira bwo gukoresha telefone mu gihe ndi mu ishuri. Uyu mwana yaravuze ngo kugira ngo adafungisha uno mwarimu bari imbere bamuhe uburenganzira bw'ikintu cyose akeneye. Ubanza 신 건데. njye bampaye uruhushya. 마지막입니다. Iyi ni inshuro ya nyuma. 휴대폰 Nsubiyemo, 제출합니다. mpereza telefone yawe washyanuwe. Turashize, uyu mwarimu ujera. 선생님이 제 Wabibwiye abafana banjye se? Bibibwirire bari kukureba nyine bakubone mbakwangije. Mwereka abafana be. Ye urakora iki? Abarezi, ababyeyi b'iyi minsi bose batinya abafana bo ku mbuga nkoranyambaga. Niyo mpamvu buri muyobozi wumva uvuga uyobora ibigo by'amashuri ngo ngo kuri Twitter banshyizeho, ngo banshyize kuri Twitter. Sinzi ubwoba noneho babaterera kuri Twitter ukuntu biba bimeze. Telefone ayikubita umugeri n'abafana bareba mo we ukorusha nicinze. Telefone yayimenesheje umugeri, telefone arayimereye. Turashize. 저요 지금 뭐 We uri umusazi, urakora ibiki? 건 이 반 학생들이 Ahubwo abanyeshuri nibo basazi. 생각했던 것보다 더 Iri shuri uzi ko ririmo abasazi kurusha uko nabitekerezaga. 머리 위에 있으려는 것들 Aba bana gute biyumvisha ko bari hejuru y'abarimu? 선생을 공기놀이 대상으로 Mwa bana mwe mufata abarimu banyu nk'ari ibikinisho. 다보다 구경거리로 만드는 Abana baseka bakamwaza abarimu babo. 이런 것들을 교권 침해로 Guhera uyu munsi umuntu uzongera kumenyera umwarimu we tuzabifata nk'aho mubangamiye uburenganzira bw'umwarimu. Ubundi hari ukuntu twishyizemo ko mu bigo by'amashuri hahora havugwa ngo uburenganzira bw'umwana, uburenganzira bw'umunyeshuri, uburenganzira bw'umwana, ibyana bikagenda bikibagirwa ko na mwarimu agira uburenganzira bwe n'umuntu mukuru agira uburenganzira bwe. Uyu rero nicyo ari kubigisha: guhera uyu munsi muraza kumenya ko habaho uburenganzira bw'abarimu kandi mubwangiza mw'abana mwe. 합니다. 도전은 언제나 응하겠지만 Njye nkunda guhangana, 각오해야 할 것. ariko ushaka guhangana nanjye yitegura igihano. Turashize. 하는 거 아니에요? Wibura n'uri gukabyara. 소개를 하겠습니다. Reka nongere mbibwire neza, menye mutamenye. 대한 Banyita Imuhani Rimu, 교육 ndi inspector wa ERPB, 감독관 이달림. nkorera minisiteri y'uburezi. 이 시간부로 Guhera muri kano kanya 야구에서 일어나는 nzahana buri mwana wese urenga ku mategeko n'amategeko n'ibintu byose byashyizweho n'amabwiriza y'ikigo muri Soyuni Girls High School. 파괴하겠습니다. Kandi ikibazo muzateza nzakirimbura amereye mu mizi. 그 첫 번째 Niyo mpamvu intambwe ya mbere yo gukemura ikibazo cy'ubusazi bwanyu, mume telefone zanyu. 휴대폰을 제출합니다. Mume telefone zanyu vuba. Turashize. Telefone zose abana bahise bazima. Umugore uje ni umurakare, ni umusazi, kandi ni nabo bazizaniye. Umva, shyiramo hano telefone yawe. Wubatse telefone we ni icyamamare, nzakugezayo. Abandi bambwiraga nabi gato nkabagezayo, nkanswe weho n'abamubwiye neza yabagejejeyo kugeza aho baniyahuye. Abana bafite abafollowers benshi bananirwa kubamanaginga. 속이기 위한 second 폰이나 공기계가 아니길 바랍니다. Nizere ko mutanze telefone za nyazo, mudatanze iz'ibicupuri zo gushukisha abarimu. 마지막 세 가지만 세 Nimba uzi ko hari telefone ugisigaranye, ngiye kubara gatatu uhita uyizana hano. Bibi rimwe, kabiri, gatatu. Ku kanya ubuduha bujyaho mu kigo cy'amashuri, ubuduha bujyaho, urabanza bumena amatwi abana. Hari abari basigaranye telefone, telefone zabo zirasona. Kumbe bari bamuhaye telefone zitari iza nyazo, basigaranye iza nyazo. Bahise bashyiraho ubuduha butuma izo telefone bigaragara aho ziri. Minisiteri y'uburezi niyo yaje hano, izo telefone bazipakire. Minisiteri y'uburezi yisize mu kigo, bano bana barikanga, bahita baza bamanika amateleviziyo muri filime. Ni ikigo cy'abakobwa. 학생 여러분, 지금 Abanyeshuri mutwumve. 보호국의 특별 지시 사항이 Itangazo rigiye gutanga ryoherejwe n'ishami rya RPB rya minisiteri y'uburezi. 첫 번째, Icya mbere, 소연여고는 지금 iki kigo cy'amashuri bita ngo ni Suyoni 교권 보호국의 muri kano kanya gishyizwe mu biganza by'icyitwa ERPB, nibo bakiyoboye. Bahita baza kwesitara izindi kamera zabo. Icya kabiri, 방식에 어떠한 제한도 없습니다. Ubuyobozi bwa ERPB bakoresha méthode yose ishoboka mu rwego rwo kugira ngo bigishe umwana. Ni bahandi nyine baba bemerewe kuba yagukubita nk'urushyi kugira ngo ubashe gutega amatwi, kuba yagucira mu maso kugira ngo ubashe gutega amatwi. Mbega na za système twakuriyemo twigiyemo z'inkoni nka 50, bo barazemerewe kuba bazikoresha. Muri iyi minsi ya none ntabwo zikibaho, ERPB ngo irabyemerewe. Icya gatatu, 의 지시에 무조건 따릅니다. mugomba guhora iteka mukurikiza amabwiriza ya inspecteur. Icya kane, 굴복종 시 어떠한 ikintu cyo gusuzugura abayobozi, 도 책임지지 않습니다. Ibyo ngibyo ni ibihano bikomeye cyane bizaba bigutegereje. Mbega umwarimu agomba kubahwa cyane. Wahise yinjira. 교권보호국에서 나왔습니다. Nanjye noherejwe na ERPB. Bana barikanze, bana barikanze, ibintu birahindutse, ikigo kigiye kujya ku murongo. 명령 불복종 시 Akantu ko gusuzugura abagukuriye mwakumvishe? 아, 들었지? Karabateza ibibazo. 운동장으로. Mwese mbabone mu kibuga nonaha, mu kibuga. 종에 적으시면 됩니다. 아, 하지도 않은 일에 무고를 당해 Mwese nabahaye amafomu, mugiye kuyuzuzaho igihe waba waragiye ubeshyerwa n'umunyeshuri. Nimba uzi ko ari ikintu umunyeshuri yigeze kukubeshyera, umunyeshuri yigeze kukurega kandi uzi ko utagikoze, byose mubyandikaho. Tuje mu iperereza. 왕따를 당하고 있다. Nimba umunyeshuri yarigeze akunyuzura akagutera ubwoba, ubyandike. 형, 합성. Nimba wabuze umwarimu mugenzi wawe cyangwa mukora n'uhohoterwa n'abanyeshuri, mubyandike. Uri kumva ahantu ariko isi iri kugenda igana, kubera abana bagiye bahabwa uburenganzira bwinshi. Kandi bino bitangirira muri bino bihugu byateye imbere, nimubibona mu mafilime gutya. Ariko usanga hari ibihugu bitaratera imbere nk'ibyo muri Afurika, nabyo ubona ko ariyo nzira biri kuganamo. Umwana ahabwa uburenganzira, umwana ntakubitwe inkoni, umwana yubahwe, uburenganzira bw'umwana. Umwana akagenda akibagirwa, akagira ngo ni wenyine ugira uburenganzira. Mu myaka nk'10 iri imbere, 20, abarimu baba basigaye batinya abana, avuga ati umwana ninamureba nabi gato baranyirukana mu kazi cyangwa mfungwe. Umwana icyo gihe aragenda agakora ibyo ashaka, ku buryo bigezeho noneho minisiteri isigaye iza gukora iperereza ivuga ngo umwarimu waba warahohotewe n'umunyeshuri, umunyeshuri waba waranyuzuye umwarimu, byose mubyandike dukore iperereza. Aho niho isi iri kugana. 아이들이 무서워서 Gute mutinya abana bato? 어쩔 수 없이 Ahari wenda reka mbyihanganire, mushobora kuba nta yandi mahitamo mufite. 뭐든 좋습니다. Ariko icyo ari cyo cyose 말씀해 주시죠. mukitubwire icyo mwakorewe n'abanyeshuri muri salle y'abarimu. 하시는 거는 교권국의 전권을 넘기겠다라는 뜻으로 Guceceka kwanyu ngiye kubifata nk'aho muduhaye contrôle nka ERPB kugira ngo iki kigo tukiyobore neza. Umva, ishuri ryacu nta kibazo rifite. 무서워하면 Uwo ni umuyobozi w'ikigo, directeur, uri kuvuga ayo magambo ngo ishuri ryacu nta kibazo rifite, tumeze neza, imihigo irakomeje. Abantu bakuru mu gihe batinya abana, isi yaba igiye kurimbuka burundu. 선생님은 더하지 않을까요, 선생님들? Ese ntabwo mutekereza ko ari bibi cyane no kuba abarimu batinya abanyeshuri? 고민하지 마시고요. Ntimutekereze ibintu byinshi. 그런 거 아니니까요. Ni ibintu byoroshye. 언제든 뭐 생각나는 거 있으시면 적으셔서 Mbahaye umwanya, nunabitekereza nyuma uze kumbwira, ubwire mwarimu Inihan cyangwa njye. Bano barebye hanze baza kuri ba banyeshuri bari barigize nabi ngo ni aba slay queen, umwarimu yabaryamishije mu bitaka ari kubakoresha siporo. 좋겠네요. 예. Urebe barumiwe, ba banyeshuri basa ngo bateye udupasingi, imyenda yabo nikorwaho, bari kubakoresha amasiporo bagabanya imiteto no kwigira ama slay. Udukobwa turi muri iyi myaka uba usanga no gutera intambwe ngo tugende bitugora. Hari ako mfite uzi ko ugahamagara ngo ngwino, ukabona kari kugenda kinyonga kikaraga, nimba ari indubu kitayo nawe kazi kari uruzingo ari gato. Twana twiga segonderi sinzi ibintu bidushuka. We yaje amuterera isari. 저희 친구들입니다. 특수전사령부 특임단 예비역 중사 1. Umva, ndi sergeant banyitaye muhani rimu, ndi special force. 물론 교권 보호 근무를 Banyohereje gukorera muri ERPB uyu munsi. 야, 뭔 민간인끼리 신고야. 야, 쉬어. We hano turi abasivile, ntabyo kuripotinga gutyo no gutanga amasari. 연결! Ntamukubitira agasari kumbe baraziranye. Yeah. Iyi niyo muhaye akazi, ni umukobwa w'umusazi bamuzanye mu kigo cy'abanyeshuri b'abakobwa bigize abasazi. Ubundi umusazi bamuteza umusazi umurenze. 자, 둘. Buno bwana bw'umukobwa bwigize ubusazi buhuza n'inshinzi nkuru ikabushyira ku murongo. 공군대 Uyu nguyu rero niwe unyugirije, bamwita Bongo. 봉사. Deputy Bongo. 봉사? Sibyo deputy Bongo we? 그건 아니야. Uyu ntabwo ari deputy gusa. 카이스트. 카이스트를 2년 만에 Uyu ni umuhanga, amaze imyaka 2 arangije kaminuza mu bintu bijyanye n'ikoranabuhanga, ari mubi cyane. 선배님이랑 같은 부대에서 근무해. Uzi ko nanjye nakoze muri wajini? Byiza guhura nawe. 봉근대라고 합니다. Amazina yanjye banyita Bongo. Karamukanda ni agakobwa k'agasazi, karamukanda ni agasirikare karamukanda. Uyu mukobwa ni umusirikare. 입니다. 처음 만나면 나눴습니까? Nari ndi kubanza kumuha byamenye ko ahuye n'umuntu udasanzwe. 애가 좀 원래 또라이야. Umva, uyu mukobwa rero ni umusazi tu rebe. 근데 언제 말씀해 주실 겁니까? Urambwira ryari? Nkubwira iki? 왜 뽑았는지 출근하면 말씀해 주실. Kubera iki wanzanye muri kano kazi? 방금 말했잖아, 또라이라고. Impamvu nakuzanye muri aka kazi ni uko uri umusazi koko se. Eh. 오케이. Ntibaza ariko ngo kuba bamwangaje nuko ari umusazi, nkabwire. 애들은 갈수록 영악해지고 우리 상식으로는 이해할 수 없는 짓들을 벌여. Umva, abana muri iyi minsi barahindutse, basigaye bakora ibintu byuzuye amafuti, uburyarya n'ububeshyi buteye ubwoba bushobora kugirira abantu nabi. 됩니다. 맞습니까? Umusazi agomba gukubitishwa umusazi, yego. 대로 할 수 있는 곳이다. 그건 진짜 맘에. Ibintu bijyanye n'abasazi rero, impamvu twabigushyizemo ibyo ndabikunda cyane, mujye mu mabasazi ni umukobwa. 어, 딱 한 가지. Wibuke ikintu kimwe. 너 누구 죽이면 안 돼. Ntugire umunyeshuri wica, turabizi uri umusazi. Niwumva igihe kigeze ngo wice umwana, ufate mu kiganza cyawe wandikemo inshuro eshatu ikintu bita kwihangana. Uyu mukobwa ni umusazi ku buryo muri briefing bamuha bagomba kubanza bakamubwira ngo wa mukobwa we, nubwo tukuzanye muri bano bana turakuzura umusazi, ushobora kwica umunyeshuri. Nuwumva ugiye kwica umunyeshuri, ujye ufata ikiganza cyawe wandikemo ngo kwihangana. Harya kwihangana babyandika gute? Gutya. 뭐 어질어질하지? 응? 그래, 야, 우리 봉사가 Umva, deputy Bongo mwigisha ukuntu bandika ijambo kwihangana, nta n'ibyo azi. Mbega mu bintu byose yize, ijambo kwihangana ntabwo azi kuryandika. Bivuze ngo uyu mukobwa ntabwo ajya yihangana. Yaje kumwigisha ijambo kwihangana baryandika gutya. Niwumva 마음을 aza kumwereka ijambo kwihangana ngo ukuntu barikora. 시험 볼 때 이렇게 외우긴 했었는데 저게 심장을 도려낸다. 숙지했습니다. 감사합니다. Abanze nzabakuramo imitima. Wumve yarikanze biraseka. Umukobwa ni umusazi bazanye bino, bano banyeshuri bigize ngo ni abasazi babazaniye umusazi ubarenze. 경례 금지. Mu ibintu by'amasari bigabanye kandi. 리본 좋아. Urebe yasigaye hano. 봉사. Deputy Bongo asigaye akora muri kantine, niho yaje kunekera. 네, 사무관. 여기 여고에서 제일 위험한 곳이 어딘 줄 아세요? Uzi ahantu hambere habi cyane hateye ubwoba mu kigo cy'abanyeshuri b'abakobwa? 바로 이곳. Ni hano turi, abakobwa biga mu kigo cy'abakobwa, ahantu baza gufatira udusinakisi, niho hantu haba hateye ubwoba. Niki kiba giteye ubwoba se? Uzabibona niho bamuzanye gukora muri kantine, abanyeshuri baza gufatiramo utuntu tw'udusinakisi gake gake n'utuntu tw'udufanta. Yari hano yumva imirindi, yumva imirindi, yumva imirindi, yumva imirindi, turashize, yumva imirindi. Kumva abanyeshuri babasha kurwanira aho bafatira ubuntu bw'ubusinakisi. Urebe baramugonze, baza bamugonga. Urebe abana baza bafata ubuntu bw'ubusinakisi gake gake. Urebe Deputy Bongo bamutaye hakuno muraho muraho, yeah. 지금 다들 어디 가는 겁니까? 수업 끝났잖아요. Mwese mu gihe ishuri ryarangiye. 야, 우린 그럼 Kuva kwiga byarangiye turitahiye. 합니까? Ntabwo mukoropa amashuri yanyu mbere yo kugenda? 선생님이 하지 말라 그랬어. Mwarimu yatubwiye ko nta shuri dukoropa. 후회한다고. Siko watubwiye rata? Uyu mwarimu bamuteye ubwoba. Oh. Kano kana karamukanze. Rata, si watubwiye ko tutari bukorope? Yego. Mwarimu yemeye ko ishuri ari buri gikoropere. Uyu agakurura ibikote wa ruzingo we. 지시사항 못 받습니다. Ntago wumvisha itegeko nguhaye ridasanzwe? 이게 까불면 죽습니다. Numenyera inspector ndakwica. Karamwishikuza biranga wakagurye. 는 사용한 사람이 하는 겁니다. Ahantu hakoreshejwe n'abantu mbere yo gusohoka barabanza bakahakoropa. Mubanze mukorope ishuri. Yarikanga abana babazaniye umusazi. 도 열에 Nta muntu n'umwe urenze udasanzwe hano, mwese murangana. Guhera uyu munsi muzajya murangiza kwiga mukorope ishuri mubone gutaha. Muterure intebe nonaha muzegeze inyuma. Ki inyuma vuba. Babazaniye umusazi, babazaniye umusazi. Biriya bari barigize, babazaniye umusazi. Abakobwa bari barigize inshinzi, barigize abantu barenze. 지금부터 Murabizi iri karo muri korope ku buryo nzajya ngirebamo nkabona ari nk'ikirahure. Abana b'abakobwa bari barigize nabi. Aba ni abana bavugaga ngo ishuri ntabwo turikoropa, mwarimu wacu bari uri koropa, mwarimu akabyemera kubera ukuntu bamuteye ubwoba. Aba ni abanyeshuri bagukanga ku buryo waniyica. 괜찮을까요? 그 학부모님들 항의가 있을 Umva, ababyeyi b'aba bana bashobora kwigaragambya. Hari uwaje hano arabafotora, abafata videwo. Ni abanyeshuri bavumbuye ko habaye ikintu cy'imbuga nkoranyambaga, ngo habaye ikintu bita Twitter. Twitter sinzi ukuntu yateye abantu ubwo. Abana batangira kwandika ngo dore umugore batuzaniye ngo ajya adutoteza mu kigo. Hari uri kumureba, ni wa mwana bita Yeri w'umwinfluencer yasuzuguwe, bamuzaniye umusazi. Arakora iki? Barakwereka, tugaruke kuri minisiteri y'uburezi. Deputy Bongo hakurino uyavayo ni inspector. 좋았습니다. Uyu aramubanira. 경례 금지. Sinakubwira ngo ibintu by'amasaro biriko ubu twabaye abasivili. 네, 알겠습니다. Ndabyumva. 뭐 특이사항 없었어? 예, 저 손이 아, 안 그래도 보고 드리려고 했는데 Hari raporo nashaka kuguha. 많이 두려우신 것 같습니다. Uriya mwarimu bita Junga afite ubwoba 걱정을 엄청 하셨습니다. ku buryo yanambajije ese kuko turaza gukomeza bino bintu, abana tuzabashyire ku murongo. 소연여고 전교생 SNS Ndagira ngo imbuga nkoranyambaga z'abanyeshuri bose biga hariya muzinjiremo, 제가 bataza kuzikoresha batera ubwoba abarimu. 아닙니다. 그래 수고해. 응. Sawa, muzinjire mu banyeshuri bagiye kubahakinga, binjire ku mbuga nkoranyambaga zabo, nizo bakoresha bashaka gusebya abantu, ngo nakoresheje Twitter, ngo nakoresheje Instagram, ngo umwarimu umushyize hanze, aba arizo baheraho bahakinga. 봉사부가 Deputy Bongo, Deputy Bongo atinya uno mugore, uno mugore abona ameze nk'umusazi. 업무는 지휘체계가 있어야 효율적으로 운용된다고 생각. Akazi kugira ngo gakorwe neza hari amategeko agomba kuba yakurikijwe cyangwa se yatanzwe. 아무래도 명령 체계가 있어야 된다는 소리야. Hano rero tugomba kubahana uko dukurikirana dusumbana. 몇 급? 아 Weho uri ku mwanya wa kangahe? 5급. Bose nk'uwa gatanu. 난 1급. Ninjye wa mbere. 연장자니까 앞으로 Ndanakuruta. 날 따르게. Amabwiriza yose nzajya ngo ujye uyubahiriza. 전교생 SNS 조사 부탁해. 전교생. Buri munyeshuri wese yinjira mu mbuga ze nkoranyambaga tumuhakinge nonaha se bwije. 오늘 안으로 부탁해. Umunsi urangira abanyeshuri bose wabahakinze. 먼저 5급이야? Urebe abana bagiye kubahakinga 맞네. ku buryo batazongera gupfa gupostinga ibyo biboneye ku mbuga nkoranyambaga zabo. Kandi nusoza umbwire. Yesu azana umuhanga cyane mu by'ikoranabuhanga, abanyeshuri bahakinge babinjire. Yaraye akora aza kureba amafoto yose y'uriya mwarimu, ba mwarimu bakomeje gutera ubwoba mu kigo. Uyu yaje hano basanze hari umuntu uri gufotora uriya mwarimu. Uyazana. 죄송합니다. Mbabarire. 잠시 시간 좀 빌리겠습니다. Iri shuri ngiye kuba ndiganiriza akanya gato. Rebe agaragaza amafoto y'umwarimu. 뭔지 압니까? Aya mafoto murayazi, ni amafoto y'umwarimu bagiye bapostinga ku mbuga nkoranyambaga. 물린 Aya ni amafoto ya mwarimu wanyu mwamufotoye atabizi, muyapostinga ku mbuga nkoranyambaga, murayeditinga, mwongeramo n'ibindi bintu, mumeze nk'abari gusebya no kumwaza no gukinira ku mwarimu wanyu. 적인 허위 사실을 유... Ibi ni ibigaragaza ko mukwirakwiza amakuru y'ibihuha. 이는 명예훼손 Iki ni igikorwa cyo gusebya umuntu gihanirwa n'icyaha cy'amategeko. 한국은 Guhera uyu munsi 사이버 교권 침해를 제재합니다. umuntu uzongera gufotora umwarimu we akamupostinga ku mbuga nkoranyambaga ze azaba arenze ku mategeko y'uburenganzira bw'umwarimu amurengera. 막 애들 SNS 뒤지는 거 인권 침해 아니에요? None se ahubwo mwebwe kuba mwatwinjire mukaduhakinga mukinjira mu mbuga nkoranyambaga zacu, ubwo mwe ntimwarenze ku mategeko y'uburenganzira bwacu? Kandi nibyo koko nta muntu wemerewe kwinjira muri telefone aguhakinze. 맞아요. Bino ni ukwangiza uburenganzira bwa muntu, mwaduhakinze. 하는 거죠. 교권 Ese RPB ubwo bushobozi irabufite bwo kwinjira muri telefone y'undi muntu? Bwo kuduhakinga. 권한이 궁금하면 교권국 홈페이지에 들어가 Nimba mushaka kumenya ubushobozi bwacu ko bungana, musure ibiro bya RPB, 거 musure na minisiteri y'uburezi. Yararebye abona bahora bamupostinga mu makomenti bakamutuka, abona yarasebye burya atabizi kubera kutaba ku mbuga nkoranyambaga. Bajya bamucunga ariko icyo bakamufotora. 운동장으로 집 Abo ngiye guhamagara amazina mpite mbabona mu kibuga nona. Ese aza kubakoresha amakeri? Aba ni abagiye bafotora umwarimu bakamupostinga, yaje kubakoresha amakeri, nicyo gihano yabahaye. Nta mikino iri hano. 진짜 존나 다리 아파. Amaguru ari kundya, amakeri ngira aryana. 뻔한 거 아니야? Asa bino ntabwo muri kubibona. 흔들어 달라고 교권국에 손지른 거 아닌 거 같은데. Wabona mwarimu ari we wahamagaye bari abantu ngo baze kudutera ubwoba ba RPB. 우리 욕 없잖아. 고영수 선생님 때문일 수도 Wabona ari ukubera Mr. Ko yiyahuye muri iki kigali, ariyo mpamvu baje. 있을 뿐 아닌 거 알잖아. Kandi twese turabizi ko uriya mwarimu Mr. Ko wiyahuye, turabizi ko atafata umukobwa ku ngufu. Nyagasani, abanyeshuri barabizi, bazi n'uwabikoze, ngo twese turabizi. Wabona impamvu RPB yaje, batangiye kutunaniza baduha ibihano byinshi, ari ukubera ibyabaye kuri Mr. Ko wiyahuye, kandi twese turabizi ko atafata ku ngufu nk'uko yabirezwe na Hayiri. Hano abanyeshuri batangiye kuba ubundi turi guhanwa hejuru y'amakosa yakozwe n'umuntu umwe. 선생님이 예리한테 그러시는 거. Yeri, wigeze umubona Mr. Ko? Isa? Yeri yahita avayo. Muri kuvuga ibiki? 내 얘기라도 했나? Abanyeshuri bameze nk'abatangiye kurakara, barakarira kano gakobwa katumye Mr. Ko yiyahura, none bikaba bitumye ERPB imanuka, ikaba iri kubashyira ku murongo. 형 얘기하고 있었지. Aha twari turi kuganira kuri ERPB, twibaza igihe bazavira hano ngo bagende. Barabeshya nuko babonye Yeri. 좀 갈 거야. 걱정하지 마. Ntimugire ikibazo, ERPB ndaza kuyirukana hano iragenda. Barava hano bagende vuba. Ni cya cyamamare, ni influencer wacu. Barakwereka Instagram ya Hayiri, yaje kureba uriya mwana Hayiri abamustalkinga, ahora amupostinga, birikanga bamusebye n'aho atuye abana barahazi. Birikanze, abana bahora bamufotora bakamupostinga ku mbuga, aho atuye barahazi byose. Bebe ubona ko akana bita Hani yari kaba kamwinjiriye, bamwinfluencer. Tuve tugaruke hano. 진짜 그만둘 생각이야? Koko urashaka kuva mu kazi ko kwigisha? 이게 너무 많잖아. 애들 생활지도부터 행정 업무까지. Urabizi ku ishuri aba ari akazi kenshi umuntu aba ahanganye nako. 그거는 강의에만 온전히 집중하면 될 것도 같아. Byibura umuntu ahinduye ikigo yaba yibanda ku kintu kimwe, atarimo guteshwa umutwe n'abanyeshuri. 우리 중에 나중에 누가 교장 될까? 선영이 네가 압도적 1위였어. Uzi ko bendaga gutora 어, 그러니. umuyobozi w'ikigo kandi yagombaga kuba weho wiva hariya. 아이, 나도 좀 즐기면서 살려고. Natekerezaga ko ubuzima buzaryohera, cyamucanze. 우리 학원에 소연여고 다니는 애들 많아. Hari abanyeshuri benshi bigara bagiye baza mu kigo cyacu hagoni. 학원이나 학교나 다 똑같아. 여기라고 쉬운 거 없고. Na hano rega ntabwo byoroshye, ameze nk'uwaje gusaba akazi hano kugira ngo asezere hariya yigishe bariya bana, arabona bari abana badashobotse. 다시 얘기하자. Aho abarimu basigaye batinya abana bagahunga, bakavuga ati uyu mwana azangezayo, ugahungira mu kandi kazi. Imyumvire niyo situation turi gushyiramo abana mubarira abajeyi hakuno. 안녕하세요. Muri aho wa munyeshuri yaje hano, uyu mwana iyo bamubonye barikanga, yaje kureba uno mugore. Uyu mwana iyo bamubonye barikanga, ni umwana wakugezayo, ni icyamamare, ngo yakwanika yagushyira ku mbuga nkoranyambaga, madamu Jungu. 하다가 도저히 안 풀리는 게 Hari ibibazo narindi gukora by'imibare, ariko bigeraho birancanga. 여기 18번이요. Wankosoye iyi mibare ni gutya bayikora, ariko bino bintu ngiye nabonye bidahura. 어, 이거 Ah, kano. 이거는 조합의 정의를 알아야 풀 수 있는. Atangira gusobanurira umwana. Uyu mwana baramutinya, dore ukuntu abarimu bose bamureba bafite ubwoba. Uyu atangira gusobanurira umwana, aramufasha gake gake, sobanurira umwana. Umwana atangira kureba hakurya. Uyu mwana aragenzwa n'iki? 3번. Igisubizo ni nimero 3. 진짜 헷갈렸는데 Byari byancanze rero, 쉽게 쉽게 알려줄 ariko uransobanuriye ndabyumvisha. 걸 그랬나 봐요. Nakagombye kuba naje kukureba kare. Umwana ahita acaho. 혹시 문제 풀다가 모르는 거 Ese gukora ibibazo n'ibizajya byongera kunanira njye nza ngo usabe ubufasha? 어, 그럼. Cyane, ujye unsaba ubufasha. 있다. Sawa. Umwana arako yigize umunyeshuri mwiza. Muri aho mubyeyi, mwana wa muzi umuntu unaniranye none atangiye kuza kwisabisha ubufasha ku barimu. Biriya bikorwa n'abana b'abahanga. 우리 지난 시간에 배웠던 조건부 확률이요. Batangiye hano kuza kwereka abana ibyo bize ubushize. 어, 조건부 확률 이용해서 문제 한번. Abana aza kubigisha, inspector asigaye aba ahari. 12까지 자연수 중 2의 배수를 뽑았을 때 PA는 Umwana hano atangira kwiga ashyizeho umwete. 어. 그제 11분의 6이지? Atangira gusobanurira abana imibare. Uyu aracunga akantu ku kandi, arabona abana bitonze, bigize abantu bashaka kwiga cyane, byamucanze. Abana arabasobanurira. 한번 풀어볼까? Kino kibazo tugikemurire hamwe, tugisubize. Yego madamu. 강민서요. Ninde ushaka kugerageza? Jiri Sanga Hwi. Abana baramanika. Bebe. 민서 한번 풀어보자. 민서 나와볼래? Yarikanze. Abana bagiye ku murongo. Uyu mugore usohotse yishimye, abana batangiye kujya ku murongo. Madamu Jang, 오늘 수업 최고. uyu munsi watwigishije neza, twishimye, urarenze. Abana batangiye kujya ku murongo rwose, bari kwiga neza. Madamu Jang. 쉽게 휘둘리시면 안 됩니다. Bano bana ntibagushuke. 가스라이팅 하는 걸 수도 있습니다. Bari abana ni indyarya, ni ababeshyi. 그럴 것 같습니다. Ukomeze wicunge, bashobora kuba bashaka kuguca muri humye ngo ubizere. Ibyo ndabizi. 이게 거짓말이든 Nimba ari byo cyangwa atari byo, 어쨌든 변하고 있잖아요. Basi ndi kubona ko abana bari guhinduka gahoro gahoro. 이렇게 된 것만으로도 Kandi byose turabikesha ikigo cyanyu ERPB. 나예요. Kuba n'aha bigeze turahashimira, abana babasha kutwumva. Bari bazi ko bino bintu bitaba, bari abana, nta muntu waza ngo abambure telefone, nta wagira ute guta umwana yigana phone. Rebe kwereka mwarimu yaje hano, mwarimu yaje hano. 선생님, Madamu Jong, wa mwana mugwaho. 예리야 여기 Riyeri, wa mwe influencer, niki kikuzanye hano? 웬 친한 척이야 싶으시죠? Ushobora kuri kwibaza impamvu ndi kuba umwana mwiza muri iyi minsi. 예전부터 친해지고 Njye ndifuza kumenyana nawe birenzeho, 저 오해하시는 것 같고 ariko bigasa nkaho umfata uko nari. 나 막막하고 Rero nari nabuze aho mpera ngusobanurira, ariko 있어요. byantwaye akanya. 입니다. Umbabarire aho nagukoshereje, nicyo nashaka kukubwira. 네, 라방 어떠세요? None se ubutaha wazatwigishije umuntu ari live kuri 사람들한테 TikTok, abafana bari kureba ukuntu twiga dusubiza ibibazo? 좀 풀리지 않을까요? Bishobora no gukemura ibibazo biri hagati yanjye nawe rega burundu. Ngo umwana ashaka ko bazajya biga bari live, agasubiza bari live. Sasa ibonye document yanditseho Yeri. 에 대해서 좀 말씀해 주시면 좋을 것 같은데. Njye nawe byaba byiza tuganira na ERPB, 그것 때문에 엄청 곤란해요. ukaba tuganiriza ERPB. 하는데 Abanyeshuri bakomeje kunsaba ubufasha ngo ERPB tuyirukane hariya. Kayo? Turi kugufasha kuba abana beza, dufashe nawe ERPB tuyirukane. Sasa abanyeshuri bamusabye ngo dufashe kwirukana ERPB mu kigo. Uyu mugore yagize ubwoba. Uriya mwana arazi ko ari abana babaye seri bashaka kwiga, kumva bari kuvuga ati turakubera umwana mwiza, twige neza. 적으셨어요? Wigeze usohoka mu ishuri utarangije kwigisha? Ngo iki? Baje kuganira, nimba bitaraba reka bibe. Yaje kumuganiriza. Dore abanyeshuri. 뭐 저렇게 예쁜데 Bari abana b'abakobwa, ari beza. 어디서 그런 괴물 같은 애들이 나오는지 그죠? Ariko iyo ubitegereje neza usanga ari utunyamaswa. 하고 싶으신 거예요? Urashaka kuvuga iki? 언제까지 당하고 계실 거예요, 선생님? Ese uzakomeza guhishira bano bana kugeza ryari? Nicyo gihe ngo birangire. 이거 보세요. Reba ino video. 예리가 올린 제 모습이에요. Iyi ari ifoto yanjye na Yeniri. 지우고 또 지워도 금방 또 다른 곳에 올라와요. Buri gihe ndayiripotinga ngo bayisibe, ariko ihora igaruka ku mbuga nkoranyambaga. Buri ikintu cyageze kuri interineti ntabwo wakibura. 평생을 Ibi ni ibintu nzabana by'ubuzima bwanjye bwose, ngo nakase umusatsi w'umwana, kumbe nari ndi kumukuramo shikarete mu musatsi. 그래서 살아야 돼요. Ni ikintu kibankoreye. 또 지치면은 Bino bintu ndi kubirambirwa. 저도 결국 고영수 선생님 Ese nanjye bizagera aho niyahuriye nka Mr. Ko kubera bano bana bantesha umutwe? Umva abarimu aho bigezeho bashaka kwiyahura kubera abanyeshuri. 학생이 무서워요. Bari abanyeshuri nsigaye mbatinya. 안에 예리 손만 봐도 심장이 떨린다고요. Uriya mwana Yeri yakuye telefone y'umutima wanjye uradiha cyane, ubwoba bukanyica. 제 약혼녀가 Fiancée wanjye yari umwarimu. 그 2년 전에 Imyaka 2 ishize 가르치던 학생한테 yabuze ubuzima bwe, 이름을 잃었어요. yishwe n'umunyeshuri yigishaga. Turashize. 촬영하겠습니다. 네, 좋아요. 신부님 너무 좋아요. Fiancée we haburaga gato ngo bikorere n'ubukwe. Barakwereka madamu hano, nako bari baranasezeranye, ubukwe bwari bwarabaye. 신랑님 손 좀 한번 볼게요. Chéri we. Chéri we yagiye muri koma, muzehe yari ahari. Rebe. Yeah. Yeah. Yaje hano. Yaje kureba chéri we Gayoni. 나 나왔어. Gayoni, ndi hano. Yeah. Katorore. Wakoze kuntegereza chéri we, nuko byagenze. Yeah. 그래서 고영수 선생님 그렇게 되시고 나서 Ubwoba ufite muri kano kanya ndabwumva, 저도 잘 안 cyane cyane nyuma y'ibyakorewe Mr. Ko bagatuma yiyahura bamubeshyera. 드리는 겁니다. Niyo mpamvu nje kugusaba kino. 위해서가 아니고요. Ntabwo ari weho ngira ngo ubikorere. 선생님이 가르치는 아이들 위해 Ndagira ngo tubikorere ahubwo abanyeshuri wigisha. We wibyikorera, bikorera abanyeshuri wigisha. 선생님 저희가 Madamu Jang, 왜 왔다고 생각하십니까? utekereza ko ari iyihe mpamvu yatumye tuza muri iki kigo nka ERPB? 고영수 선생님 Mwaje kubera Mr. Ko yiyahuye? 저희 선생님 때문에 왔습니다. Oya, turi hano kubera weho upfuye yaragiye, turi hano kubera weho. 그 아이들이 선생님 구해달라고 요청을 해요. Bano bana badusabye ko tugutabara. 3학년 4반 Abiga mu wa gatatu n'abiga mu wa kane. 계신 반 Bano ni abanyeshuri wigisha batwandikiye. Yaje kuri bano. 제요. 저는 Banyita Park Suji, 다니고 있는 niga muri Soyun Girls High School. 김 선생님에 대한 이상한 루머랑 비방 Ubwo twabonaga ko ERPB mufasha abarimu hirya no hino n'ibibazo biri mu bigo by'amashuri, twahisemo kubandikira. 정선영 선생님 Nyagasani, uyu mwarimu disi 글을 올리 yararebye arumirwa. Muri ririya shuri yigisha yumva ko abana bose yigisha ari abana babi, harimo abana b'abakobwa bamukunda. Ni nabo bandikiye Minisiteri y'Uburezi barasaba ngo mutwohereze ERPB itabare, kuko uriya mwarimu nawe ashobora kuzagirirwa nabi nk'uko Mr. Ko yagiriwe nabi. Oh. Yamenye ko nubwo hari abana bamutera ubwoba, ariko harimo abana bamukunda banamutabarije ERPB. Ati turi hano ku bwawe, twaje tuje kukurinda. Yarabisomye ararira. Bivuze ngo harimo abana beza bazima, ntabwo abana bose baba amabandi, barimo abana beza bafite umuco na siporo. 이번 상황을 심각하게 봐주시고 정 Bino bintu mubikomeze, muze murinde mwarimu wacu Janga. 주시는 선생님들이 더 이상 상처받지 Hari abana bacecetse mu ishuri bashaka kwiga, ndetse n'abana babashyigikiye mwarimu wabo mu ibanga bicecekeye. Dore ngaba ni abana baba bacecetse bakurikiye mwarimu wabo, ariko bakabangamirwa n'urusaku rw'amabandikazi, cyane ko buriya abana bamaze kwigira nabi muri iyi myaka, ngo no mu ishuri ngo baba bafitemo twa vape. Nawe nyumvira amabandi. 똑같이 공개 놀이를 한다고 다 같은 마음은 아니었던 것 같아요. Abana nubwo bakina imikino imeze kimwe, ntabwo batekereza kimwe. 그럼 예리가 무서워서 Hano muri iri shuri harimo abana batinya wa influencer Yeri, niyo mpamvu baceceka, ariko buri gihe baba bibaza ngo 느끼고 있었던 nimba mwarimu wacu nawe ubwe atinya abanyeshuri yigisha, ese twebwe abanyeshuri twabikoraho iki? Hari ububaye ikigwari nk'umwarimu. Nimba mwarimu utinya abanyeshuri wigisha bamwe na bamwe, n'abandi banyeshuri bakubahaga nabo ubwabo bitangira kubacanga ati ese ubundi uyu mwarimu bitebye. Abana baranditse ati turifuza kongera kubona wigisha wishimye. Yitekereje hari abana bamukunda mu ishuri bakeneye kumubona yigisha yishimye, aseka, akabigisha neza bagafata. 그리고 그 아이들을 구할 수 있는 유일한 사람이 Umuntu wenyine ushobora gutabara abo bana 님이시고 ni weho. Abo bana bashaka kwiga, bagukunda, bagutabariza, bakubaha. 학교를 바꾸는 거 그냥 일시적인 조치에 지나지 Twebwe méthode twakoresha duhindura ikigo neza akanya gato, ariko ni inshingano zanyu abarimu. 않으시죠. Nimwe mugomba guhindura iki kigo, ntabwo ari ERPB. 다시는 학교에서 다치는 선생님 Kandi twebwe inshingano zacu ni uko nta mwarimu uzongera kubabarira mu kigo. 한국이 지켜드리겠습니다. Twebwe tuzabarinda. Mbega ni nko kubwira uno mwarimu ati weho genda wigaragaze nk'intwari. Umere nk'uhagarikiwe n'intare, kuko twebwe ibyo twakora byose, umunsi twavuye hano tukagenda, abana bazongera basuzugura abarimu kuko twebwe RPB tudahari. Ariko mu gihe mwebwe mwakwigaragaza nk'abarimu, nk'intwara, abana mukabashyira ku murongo, niyo RPB twaba tudahari, abana bazakomeza babubaha. Atari kukibuka ko tukurinze, nta muntu wagukoraho duhari, turaguhagarikiye. 이길 포기하지 말아주세요. Ibyo kuba umwarimu bireke. 부탁드리겠습니다. Ndakwinginze, ibyo kuba umwarimu wa fake utinya abanyeshuri bireke. Dore abanyeshuri ngaba, dore utwo baba bibereyemo, bakora ku misatsi. Maîtresse arahageze, mva ukuntu baba bamuseka, ariko baza kwicara. Uza kumuhagarikira ari hano. 쌤! Jungu. 라방 생각해보셨어요? Ibyo nakubwiye wabyumvishe, byo kugira ngo twige uyu munsi ndi live kuri TikTok? SN스타 예고했더니 벌써 반응 폭발이에요. Uyu munsi napositinze mbwira abafana banjye ko turi buze kuba turi ku mbuga nkoranyambaga, si wabyemeye? 하실 거죠? Urabikora, turaza kwiga turi live. 미안. Umbabarire. 나 그거 못할 것 같아. Ntabwo bishoboka ko twakwigurira live. Byose ni ibiki? Mwarimu yahindutse, bana barikanze, atangiye areba bwa bwana bwamusabiye RPB kiza bamukunda. 자, 수업 시작. Mureke dutangire kwiga. 페이지까지 했지? Harya twari turi kuyihe page? 잠시 Ya 38. Hari abana bashaka kwiga babibuka ibintu byose, bari bo bamutabarije. 38. Page ya 38 n'iya 39. Arandika, ubumenyi arabutanga, ni mwarimu. Urebe. 한예리. Yeri. 나와서 이거 풀어봐. Ngwino ku kibaho usubize kino kibazo cy'imibare. Akana karamusuzugura, kibereye mu ndorerwamo. None ubwana buri muri iyi myaka akaba kumva ko gusuzugura nka animatrice cyangwa ngo umuyobozi ngo ari bwo uburenze. 들려? Ntabwo uri kunyumva? Ngwino usubize iki kibazo. Karamusuzugura, ari akahe se sha? Karamusuzugura, kari mu ndorerwamo. 얘기하잖아. Niweho mbwira, amwambura indorerwamo. 나와서 문제 풀어. Jya gusubiza ikibazo ku kibaho. Kana karamureba, ariko wowe wanyibagiwe, umaze kumenyera, baramuseka, usigaye umenyera ibyamamare. 왜 이러니? Urakora ibiki? 아니라 알겠습니다. Mu gihe nkuvugishije ujye uvuga ngo yego mabuja, yego madamu. 아, 싫다고요. Ndabyanze. Nje pfura. Haguruka ujye gusubiza ikibazo haniyeri. 제 수업. Mada, iri ni ishuri ndi kwigishamo, ishuri ryanjye rikamvugana n'abanyeshuri banjye, wimvangira. Mwarimu bamugiriye inama. Abana bamusuzuguye bakubaha ba ERPB, ERPB igiye bakongera bakamusuzugura. Yavuze ati ngomba kubyikorera, bapfa ko baraje kumurinda. 나와. Aramukurubana fayo wanshinzwe, turashize, ibintu bitigeze bakurubana umwana abantu bose batinya kurumana icyamamare. Subiza ikibazo, mvuze ngo iki? 못 풀겠는데요? Ntabwo ndi bugisubize noneho. 같아. Zana ikiganza ngo ukubite inkoni. Ubundi uyu muco ninde wawuciye ngo ntibagakubita abana? Nawe yararezwe n'inkoni, uwo muntu icyamunyereka. Zana ibiganza tugukubite, turashize. Kubita ikiganza, yes, dore inyuma karashika ngira cerebura iwantu. Umwarimu atangiye kugaruka mu bundi, iriya niyo système y'abarimu. Ubundi umwana aba agomba kubona mwarimu akagira ubwoba. Ubundi gute mwarimu aciringa n'umunyeshuri? Ntabwo ndi busubize, kabamena amatwi. 무슨 빠듯해? Zana ibiganza nkubite, udasubiza nkubita. Mwarimu ndavuga ugasubiza, zana ibiganza. Nimba ibihugu byateye imbere nka Korea y'Amajyepfo bikinyuza akanyafu abanyeshuri, ibihugu bikennye bigendera kuki bivuga ngo umunyeshuri ntagakubitwe? Arakubita umwana, yarakubiswe mu kiganza. Umwana arakubitwa agacika ibisebe, akabyimbirwa, ibyo biremewe. Ariko umubyeyi w'iyi minsi, kubera nawe muri iyi minsi babashutse ababyeyi ngo nkubitire umwana utengo nanjye simukubita. Ibaza umubyeyi, ariko ntabwo nakabaye ngukubise. 거였어. 지금부터는 Guhera uyu munsi 바로 잡을 거야. ibintu byose nangije ngiye kubisubiza ku murongo. 거고 Nzajya mbabaza munsubize. 공개할 거고 Mwese murebe ku kibaho. 수업 듣게 할 거야. Kandi twige turi sérieux. 못하면 Ukora ikosa, 잘못하면 ukora ikosa, 혼낼 거야. nzajya ngutuka. 이렇게 때려서 Nibikunanira ngo ukubite mpaka usubije. 나를 위한 게 아니야. Ibi ntabwo ari njyewe uri kubyikorera. 너희를 위한 거야. Ibi nimwe mba ndi kubikorera kugira ngo mwige neza. 선생님은 Abarimu 학생을 올바른 방향으로 이끌어야 할 nitwe dufite ubushobozi n'inshingano zo gushyira abana mu cyerekezo cy'ejo hazaza hazima. 움직이지 마. Ntimuve aho muri, muve aho muri. Bano bari bivumbuye. 알았어. Nubwo basonnye ntabwo ishuri rirarangira, mwicare. Mwese mwicare. Abandi banyeshuri batashye, ariko yababujije gutaha. Kwa kundi umwarimu avuga ati ntawe usohoka ibi bintu bidakozwe. 풀어. Subiza iki kibazo tubone gusohoka. Nta muntu uri buve hano iki kibazo kidasubijwe. Zana intoki ngo ukubite mpaka. 낼 거야. Nta muntu n'umwe uri busohoke muri iri shuri, ndagukubita mpaka iki kibazo ugikoze. Turashize. Agiye gukubita abona umwarimu yabaye sérieux. Mujye mukubita inzara zibonye byabaye sérieux. Buriya bwana reka babwibyimbya ntabwo buri bwo 17, 18, 16, 5, 3. Uwo muntu agukanga ati ngo kariya kana karasuzugura. Jya ukubita inzererezi, nta kintu na kimwe kaba gafite usibye kumva ko ngo karenze gusa. Urebe kandi buri muntu usuzugura, urebye nta n'ubwenge buriya aba anafite. Usuzugura umuntu mukuru ntabwo. Umwana byabaye ngombwa ko asubiza ikibazo, mwarimu avayo. Ewana, ubundi ni gutyo umwarimu yakabaye ameze. Yasohotse yumva yishe. Ewana, si ureba umusazi aramukurikira. Abarimu bandi bari baje mu madirishya kurunguruka, bumiwe bose. Ye abarimu twisubije ikuzo. Ewana, uratwika, si ureba se Jong Soyong koze neza rata. Ni kuri umwarimu agomba kumera. Ewana, mwabonye mwabyarimu mwabakubita iki? Uri igitangaza rata, turashize. 가만히 있는 Yeri yaje hano, reka none njye kumusebya. Yahise aza ku mbuga nkoranyambaga ze. Uyu mwana nta handi ajya gutegera cyangwa se ajya kuregera, aza ku mbuga ze nkoranyambaga akaza gushinja cyangwa se kubeshyera abarimu kugira ngo abantu babange abarimu, bitume banakwiyahura. 합니다. Umwana yaje hano, hari undi muntu wamuhohoteye n'umwarimu utwigisha imibare, ndakugirira nabi. Yaraje yandika amagambo mabi amusebye kuri za Twitter, ngo niho basebereza abantu ngo batari gukora ibintu neza. Niyo baba babikora neza, ushaka kurangiza umuntu muri Korea ngo niho ujya. Ibintu byose ngiye kubirimbura, ngiye kumupostinga ahantu hose. Arapostinga, baramubwira ati ntabwo wemerewe gupostinga. Turashize, baramuhakinze, baramuzi. Yagiye gupostinga bamuhakinze, ntabwo wemerewe gupostinga. 뭐야? Bahita bamwandikira ngo siba ibyo wari ugiye gupostinga nonaha. 이거 누가 삭제하래? Ninde ubwiye ngo nsibe ibyo nari ngiye gupostinga? Kumbe bamwinjiriye account zanyu. Hari igihe leta izaze siba, mumenyereye gusebereza abantu. Umwana imbuga ze nkoranyambaga barazisiba. Kumwe ufite ngo Instagram, ngo Twitter, ngo TikTok ifite abafollowers 600,000, zose barazisibye. Za mbuga zashukaga uyu mwana akumva ngo ni umwinfluencer, zose barazisibye, barazisibye. Barangije bafata ya video, wibuke video yigeze gukoresha avuga ngo umwarimu unyigisha yamfashe ku ngufu, aba ariyo bapostinga. Abayipostinze ni abandi bantu, twe turabazi, ni ERPP. Umwarimu wanjye yamuhoteye, yamfashe ku ngufu, ndakora iki? Ni video yapostinze, video ya nyayo barayikura barayizana. 이거 아니야. Ari guseka avuga ati ndababeshye, baremeye. Ba bantu umuntu ku mbuga nkoranyambaga bari kure avuga ngo umuntu yangize gutya, umuntu yamuhoteye, araza akarira, yahindukira akahita aseka akavuga ati aya marira buriya baraza kwemera ko ari aya nyayo. Iyo video bano bagabo ni abahanga baba mu by'ikoranabuhanga. Video weditinze ugakata kuma ako kantu kagapostinga uri kurira, barongera bakayikurura bakayizana yose bimwe weditinze uri guseka uri gutegura icyo gikorwa, barabizanye. Uriya mwarimu ndamurangije we, yaramenyereye we. Iyo video bahise bayipostinga. Dore wa mwana umunsi ajya kuvuga ngo bamufashe ku ngufu akiriza, yari ari kujya ajya hirya akabyina agaseka akavuga ati ndakurangiza, ndakurangiza. Umva bamfashe ku ngufu, bamuhoteye, uriya mwarimu wakaduhaye uburezi. Ubundi agahita aza kongera agaseka. Umwana byaramucanze, aza gusiba, biranga, biranga. Account ye yahise isibwa ngo kubw'ubusabe bwa guverinoma. Wese Ewana, ukoze akazi keza bongo. Uriya mwana bamuteje abantu bose. Ubundi umwana nk'uriya umwinfluencer ntago wajya kubwira abafana be bamukurikira 100,000 ngo uriya mwana yarabeshye. Oya, ubazanira ibimenyetso nka guverinoma nk'uku bakagaragaza ko uwo muntu abeshya. Bo nta n'uruhare babigizemo. 퇴근해도 돼. None se nitahire noneho? 오늘은 저에 대한 환영 회식이 있습니다. Oya, turajya gusangira nanjye rega mu mikaze. 수고했어. Wakoze neza rata. 장관님. Minisita, nitahirira vaye tujye kurya wa muginga we. 어. Ah, ndekura wenda kuzura umusazi. Batangiye kwata kuriya mwana Yeri ngo ni umwicanyi yatumye umwarimu yiyica, umwana w'umutini uri inyuma y'urupfu rwa mwarimu we wiyahuye. 이게 안 되네요. 좀 살펴주세요. Uriya mwana bita Yeri ko mbona imbuga nkoranyambaga ziri kumutuka, mwagiye kureba uko ameze? Ni mwarimu, urumva umwarimu umutima bafite.